ubundi kugira ngo umuntu agire icyo akora cyangwa se cyageraho agomba kubigeraho cyangwa se kubikora ruko afite ubuzima buzima. Bivuze ko ugize ikibazo cy'uburwayi nta kabuza agomba kugana abaganga kugira ngo abe yafashwa. Mu Rwanda haracyakenewe ababyaze n'abaforomo benshi kuko abagaragara muri uyu mwuga ngo biragaragara ko bakiri bake. Turi no mu cyumweru cyahariwe kandi abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza. Dore ko umunsi by'umwihariko w'ababyaza ku rwego rw'isi ndetse no mu Rwanda wabaye kuri iyi tariki ya 5 Gicurasi. Uwo abaforomo wo uteganijwe kuba tariki ya 12 z'uku kwezi. Ku kibazo cy'ubukene n'imvune bahura nazo nizo mbabazi peripeti umuyobozi mukuru wungirije mu rugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNM uyu agarukaho. Turacyakena ababyaza benshi naguhaye urugero nko mu MINISANTE de sante dufite 556 yose ayoborwa n'abanasi, ariko usanga harimo umubyaza umwe cyangwa babiri. Rero aba kandi buriya centre de sante niho abantu bari, abaturage bashu niho tubafite. Rero iyo basigiye ababyaza babiri ubu bahaye imvune badashobora kwikuramo, bagakora ku manywa, agakora nijoro, bakora ubutaruhuka. Ibi kandi binashimangirwa na Murekezi Josephine uyakuriye ishyirahamwe ry'ababyaza mu Rwanda. Araniganiza bagenzi babo babwira nabi abarwayi babagana kuko ngo nubwo batakiri benshi, ariko ngo ibi n'ubuke bwabo ntaho bihuriye no kugira ngo ube wavuga nabi. Umubare uracyari muto. Ubu ngubu aho tuvugira aha mu Rwanda dufite ababyaza 242,000, ariko ubundi dukeneye 300,600. Nkuko yabivuze rero nibyo koko umubare uracyari muto, uretse ko kuba umubare ari muto bitabaho uburenganzira bwo kuvuga nabi. Hari ubwo umuntu avuga nabi ariyo kamere ye, hari abantu bakunda kuvuga nabi, ariko na wa mubare mwinshi nibyo koko urahari. Ushobora gusanga umuntu umwe areberera abantu barenze ubushobozi bwe. Hari aho dusanga nka nijoro babyaje nk'abantu barenga 40, kandi ubwo haraye wenda nk'ababyaza nk'abane. Aho ni mu bigo nderabuzima bino biri mu mujyi, kuko uko umujyi ugenda wigira ababyaza benshi bari mu mujyi kurusha uko bari mu giturage. Icyo gihe rero niho imbogamizi ziri. Yaba twagiraga koko umubare mwinshi tukamenya ngo hanaha barahari, tukagira na za nshingano zo gukurikirana bakora bati uwavuze nabi ninde tubimuhanire. Ariko se niba yavuze nabi akarizi kari kamubanye kenshi, ariko nkuko nabivuze ntabwo akazi kenshi gaha abantu uburenganzira kuvuga nabi. Nibyo koko mu gihe cyashize hari abagiye babihanirwa kubera ko bavuga nabi. Ni naho dushyize imbaraga kugira ngo umwuga wacu ukorwe neza, nuko tuwukorana ubunyamwuga professionalism. Mu bindi bagarukaho nuko ngo hakenewe yuko nabo bagira umuntu bahagarara mu myanya ifata ibyemezo muri Minisiteri y'Ubuzima, kuko ngo iyo bagize ikibazo usanga bagitangariza cyangwa se bakakigaragariza izi nzego, ariko ngo kugikemura ugasanga ni ingorabahizi cyangwa se biragenda bigura intege. Mbabazi peripeti uno muyobozi wungirije muri RNM uyu nibyagarukaho. Iya turi benshi, turi nka kimwe cya kabiri cy'abantu bakora mu bitaro, so dukeneye kuba mu myanya ifata ibyemezo. Nkubwo izo horizontal promotion avuga zimaze igihe kinini, kubera iki? Kuko ntabwo dufite umuntu uduhagararira nko muri Minisiteri y'Ubuzima. Iyo urebye mu bindi bihugu hari directorate ya nursing iba muri Minisiteri y'Ubuzima. Iyo ngiyo niyo kusanya bya bibazo byose abaforomo n'ababyaza bafite bikagera ku rwego kutebo bakabivuga, ariko nta n'umwe tugira. Ni ukuvuga iki? Twe turasaba yuko tugira uwo mwanya, kandi kuko nituba implementers ba policies tukaba no mu myanya ishyiraho za police sinzi uko ndibuzite mu Kinyarwanda, ni nk'ingamba. Tugomba kujya muri iyo myanya tukagaragara, tugakora, tukagira umuntu uduhagarariye mu rwego rw'ubuzima, kuko abantu 50% muri sekiteri y'ubuzima kuba tutagira umuntu tubwira ngo iki kituvugire. Niyo mpamvu ubona na horizontal promotion zimaze imyaka zitagira zikurikira. Uyu mwaka wahariwe abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda ubaye
mu gihe abaforomo kimwe n'ababyaza bavuga ko bagihura n'imbogamizi nyinshi zitandukanye zo kudabwa agaciro ukurikije n'akazi bakora, ndetse bamwe banataka umushahara bigaragara ko ukiri nica n'ikize cyangwa se ukiri hasi cyane. Ibi bibazo byose bavuga ko inzego zibishinzwe zakagombye kubyitaho aho kugira ngo usange ziterera agati mu ryinyo, nyamara ari bo ngo bakora akazi kenshi hirya no hino mu gihugu. Serese na yirusha amaboko, BTN TV.